urakaza neza mu rubanza. Icupa niyo shumi yonyine nizera. Icupa niyo shumi yonyine nizera. Niyo shumi yonyine nizera. Urakaze neza mu rubanza. Wowe iki? Ubanza se no hambuza kwinywera. Icupa niyo shumi yonyine nizera. Icupa niyo shumi yonyine nizera. Mvakado. Hano mu ijuru ntabwo tujya tuvuga ibintu bya amayoga n'ibiki byose. Ibyo byose ibyo mu isi kandi hano mu ijuru. Ibyo rero usubize. Reka. Niko bari mu ijuru se havuze yuko ntashobora kwinywera inzoga. Ibyo nta birimo kabisa. Ibyo nta cyambuza kwinywera inzoga. Hano ni mu rubanza. Tugiye kuguta mu muriro utazima. Wumva iki? Akashaye ibyo mama uvuga ni ibiki mani? Wanye mani uri free, nta kintu cyagukanga kabisa mani. Uri free mani. Cyane wasomye ku icupa waraye. Nta kintu cyagukura muri free. It's okay, of course. Nta cyagukura muri free, Aha ni mu ijuru hehe? Aha ni mu ijuru riri hehe mani? Of course. Kuko ngeze kwawe wivugisha rero haturimo. Tugiye kuguta mu muriro utazima. Kikuzimu ngo mu muriro utazima. Jya ubana na Satani. Of course. Nafashe ku icupa ryanjye mariga. Ibyo mbyira ni iki kabisa. Of course. Ahubwo wakigaragaza ukareka kuvugira ahantu ntari kukubona. Ukaza nkagusoma ukubita wita marima. Of course. Kabanza ugasoma mariga. Ukagasoma ngaho neza. Kumva uko uri furi. Urabona uko karimo maniga. Nakabona kabisa. Uvugisha byose biraza gushira. Tuguta mu muriro utazima. Reka tuzi kohereza umumarayika umwe aza gutema umuriro utazima. Of course, maniga. Of course. N'ubundi nawe ifite imbeho nyinshi cyane. Kuba agiye kuwucanira maniga. Biraba ari sawa kabisa. Kuba agiye kunta mu muriro utazima. Ahubwo naze vuba. Umumarayika naze vuba kabisa. Of course. Ibyo wivugisha biraza gushira. Bitumara kuguta mu muriro utazima. Of course. Ahubwo muri gutinda maniga. Imbeho iri kunkanga. Mwohereze vuba banza ntimo ibintu by'imiriro. Kuko ngiye n'ubundi no kwisi nabaga nihorera muri fu. Ibintu by'umuriro kabisa. Ubwo mureke mbanze mbasomye mbakubita akarawundi kamwe nyine. Mbanze mwumve yuko ngewe mbanze na sitabo mwana. Ibyo kunkangisha ngo mugiye kunta mu muriro utazima ntacyo bivuze kabisa mwana. Urubanza. Nta kintu wapfa kuvuga wowe wivugira uko ubonye. Ibyo byose uri kwivugisha na Satani turi kukuzamuka. Ugiye kubanza umenye uko bimeze noneho neza. Ibyo byose bigushirira.